Comment ça va bien, merci. Sha, navuga ko ari neza gusa sinzi neza cyane. Ujuri urusenda? Amazi, amazi yabaye ikibazo. Nuzi ko numva uri gukinenaga uri urusenda. Hapi. Hapi ndagwaye gusa nyene ni gripe. Nayo sinumva ko ndimo ndavuga mu mutwe. Ni gripe. Gripe mbabarira shamba. Mbabarira shamba barira. Nyene ndagwaye gusa nyene nabwa ari ibintu biri grave cyane. Niyo mpamvu natinze kubyuka kandi wari wa telefone byo byananiye ko ndanayumva. Reka da. Ariko sha amaze gutera imbere shadi. Maze gutera imbere gute? Uvuze ko ngo clip ari indwara y'abantuze. Nange nigeze kuvuga arambwira ngo ni indwara. Indwara y'abaminisitiri se, indwara y'abayobozi. Rero nange rero urumva maze gutera imbere za kimana. Ako nago ari no ngwara nafuma ngwara marari kagenda. Aho ngipiri mu bintu binzengeretse. Uzi ko clip ituma yenda? Urumva bizuvugisha ukuri. Uherwa kuzana ibimyira byawe. Ibimyira? Nkiri umwana. Ngatekereza. None iyo biyo. Ese imyira babicuruza he? Muki? Babicuruza he? Ako kuna ryo. Babije. Eh. Hanyuma no dite. Tugaye kase rero nuko ngamaga ngitunguye bikana wiki kabanze nimugora nimuguhamagara abantu kunyigira ibintu ngo ndabe ntagiye guhura n'abakingo ndabe ntagiye guhura n'abakingo. Nyene je umva ikibazo mbafise. Abantu bagenda ku buzima bwanje bashaka kungukira mu buzima bwanje ni beshi. Niyo mpamvu rero mu kwitaba umuntu mvuga ngo ngiye guhura na runaka kandi ndabizi nawe ntakunda kubikubuza ngo ntugahuze uwo mwana n'abo bantu. Ese ubwo ngubwo mvuga utabukoze ikosa ryo kumuza n'abantu bakubujije. Ariko nawe nibyo abantu kumbaza ariko Yesu urumva nabikora. Aho yo kumbwira ngo ntabwo ari we ngo ntabwo ari ndakubwiza ukuri. Mbabarira nta kibazo. Ehe. Niko nyine nabanje kudedaguza nyine ndakuvubaza amajambo menshi urambwiye ati nta kibazo nana nabwo ati nta kibazo ndaza nta kibazo. Niyo mpamvu ubona na naje. Kangeze n'amahirwe niko ndahasanze umuntu ntanazi ndakeka atari muri babandi na we nyine. Uyu nguyu ngo ni umunyarwanda kazi pire. Araje pire. Ato ni umwana wantuze ni imfura ya mama Elisa se. Ni imfura ye? Eh. Aha. Okay, hanyuma mwike. I'm going to go to the house. Wenda yanaza no mu rugo mukabonana mukanaganira
ubwo umuntu musanze kuri ino kamera cyuti yanje ibintu bya kamera sege mfite mu bwa bintu bya kamera mabura nayi fuje nyeye kuza kuri ino kamera nuko nubundi ariyo mbona niho nana kuboneye cyane kuri ama kamera cyane niho nakuboneye kandi rero ubundi sijeje nyene nakubonye numuntu tonto wanje niwe rero yakubonye kuri YouTube bivanye n'ibiganiro ukora rero nibwo nyene twagiye kuganira arambaza niba nyine nzamenya ibintu by'abarundi bene wacu ukuntu babayeho rero niho nagiye kumubwira ati ntago nabimenya byose ngo ndabimare kuko buri muntu aba ahuze mu bintu byiwe rero nibwo yagiye kuma video yawe ibintu nyene ibiganiro ukora abana turi umwana ndakwinginze umushakire urumva nibwo nahisemo nyine gushaka uno munyamakuru no munyamakuru niwe nahisemo kubera niwe nkunda kubona niyo ukunda guca rero niyo mpamvu nahisemo hamagara ngo yuko tubonana nawe uwa nziza kubona n'umuntu abari impamvu uwo muntu aba yifuje ko mubonana abanafite n'ikintu nyamukuru wenda yifuje ko ibyo nyine nizo nashaka kubwira hagati aho nyine nashaka hari ibintu bari bandungika mbese ni nk'ubutumwa ego ni uwo mutontore nenda kubwira nese uwo mutontu azakubwira wewe yamenye ryari wewe afite uramuzi neza byizewe ni tonto wanje ko ndamuzi cyane aba mu Faransa rero impamvu nyine impamvu yawe bivuze ashobora kuba akurikirana ibintu by'amakuru ibintu by'ibiganiro nyine rero yagiye akunda kwitegereza ikiganiro kijyanye n'ibintu byawe nyine cyangwa se n'abandi barundi ukuntu ibiganiro byabo arakunda kubijyamo cyane niyo mpamvu rero wowe mbanza ari wowe wamuteye impuhwe ya ntabwo mbanze niba ari uwo muntu niba ari cyo amafaransa ndabanje ndanasuhuza n'abantu bose badukurikiranye ku muntu wese ari kuntekerezaho wenda akabona ko nkwiriye inkunga ku muntu wese abona ko nshobora kuba mfite ikibazo akanyigaho akantekerezaho niba byoroshye rero uwo muntu ndanamushimiye cyane kandi n'umuntu w'intwari uyu nawe avutse asubire abo mu ntuzenya ubwo uzozi uravuga buri muntu wese yandika komenti avuga ati jya mperereye aha n'aha kugira ngo uzozi uranamuramutse uvuga ati nkurikiranwa n'abantu bari ngaha rero nyabwo ati niwo muntu ntawe nzi ariko gusa hari igihe wasanga n'uwo muntu bamwiyitirira ugasanga nta n'uwuhari gusa ntibishoboraho ugasanga nta n'uwuhari uwo muntu ariko kugira ngo si muri Kirehe ba nyina wese ntibatuye Kirehe kandi ko bajye mubanza mugashishoza ibintu byose mukabyanaritse gute ugasanga aravuga ati rero uriya muntu kugira ngo ndamukome neza reka ndamutumeho umurundi mugenzi wabo ndamubwira ati ni inshuti yawe kuko nimba ari muri Ghana nimba ari muri sinzi ahantu niba ari hirya muri Tanzania nimba ari muri Uganda sinzi ahantu bari bakeneye umuntu yarakoze icyaha ariko papa n'icyaha gikomeye arakoze icyaha bashaka kumufunga umuntu aramuhamagara umuntu amuhamagaye ngo ngwino ngaha ngo hari utuntu nakuzaniye ngo nashaka kugufasha uwo muntu aragenda akigenda ngo agiye gutora ibyo bamufashije abayuriye imodoka babagiye kumufasha none se ngo je ntibankampaye inkuru ntiba si umuntu adukurikirana mpaye iyo nkuru wewe ntese ntari n'igihugu abari muntu ubu ngubu ntafunzwe afunzwe byagenze gute ntatangaye kumbwira ngo ndagukeneye ngo ndashaka kugufasha mu buryo mu buzima umuntu ari wese ashaka kumfasha uyamfashe pe uzambwire ngo ndaha n'aha ngo hasange sinzigera nza jewe oya no kugira amakenga ni byiza hamagara kuri telefone cyangwa ushike mu rugo iwacu ubwo ntukubwire ngo duhurire aha n'aha cyane niba ari ugusa ibintu byo kuvuga ngo duhurire aha n'aha kuko niba umuntu urumva ko yampaye ubuhamya ampa inkuru nanjye wumva yerekanye n'ubuzima bwacu oya kugira amakenga ni byiza cyane ko nta mpamvu yo guhubukira ibintu byose wumvise ese uwo muntu niwe yakubwiye ngo ubufashe umpaye wenda kubucisha kuri kamera no njyewe ahubwo narabye ukuntu no gushikira wewe nuko naca kuri kamera ese n'uyu munyamakuru yakoheje ngo uje kuri kamera niwe nahamagaye ndavuga ati ni bya Didier pe kandi navuze ati n'ubyemera nyine njye ndashaka kubaza impamvu nyamukuru
yo kuvuga ngo ibintu kuko buri kintu cyose kigemba na gintu kuki buzima muba mushaka ko umuntu yabugira kamera misi yose reka ndeka mwere hari ikintu bita dekarorero dekarorero oni dararuga ya kiswahili karorero mara oya pano ntuzenya akarorero oya akarorero mu giswahili ntiwakita nkuko agahangariya akita mufano akita gahangariya akarorero mu giswahili bakita mufano akarorero ni mu kirundi akarorero ni mu kirundi hari igihe ni nko kuvuga urugero hari igihe umuntu abandi bakireba bikabatera motivation bakabatera ko tubundi ngiye kubera iki ukora gutya kubera iki bitagutaje ngiye wakora gutya akabatangiriye abandi akaba ari nk'imbarutso yo y'intuze nyabandi bantu urugero babita koro yewe namwe mwavuze tereka tujane kuri kamera turabe ko hari undi yakwibwirira ya uyu muntu akora ibyiwe ashatse gukora nyine erega gufasha si mu kigare gufasha cyangwa umuntu ngo runaka muri muntu wese afite umutima nama wiwe urumva ashobora kuvuga ati jewe ndafite buno bufasha mugaho hari ibindi bintu bingoye sindi bumufasha urumva hari n'undi ndavuga ati naho bingoye reka tuno tune nimba ari bibiri reka ntware kimwe na watware atware ikindi urumva n'undi ndavuga ati reka ego n'ubundi abantu batandukanye kumwe hariho n'abandi bacavuga ati okay runaka nabo nyina we yamufashije abe nanye ndamufashe hariho n'uyundi avuga ngo runaka ko bamufashije hari ikindi akenye byose ibyo ngibyo byose widorukeya byose numva icyo aricyo widorukeya ubwo nyine bivuze ngo nabyitayeho ngiye ubwo nyine mvuga urwongereza rw'umwe tomoye yatabwiye yo akomeje mushishoza yo kuvuga ngo umuntu ngo nakarorero mwamubeshe oya nagara kubesha ni ukubesha none safi nkubaze dufate nk'urugero urugero rwa nyuma ntanze ni urugero okay reka mbanze ngo nange gubone urugero kaya tuta tunabi ha tuce tunabivaho so adwaye nagwaye aha iyo bigira kuri none abantu bavuga ko ati ntago ari ngombwa kujya kwerekana umuntu agwaye ntago ari kugira gute ntago ari kugira gute ntago ntago nari kuvutswa termine epwe ete mu bya bitatu ye nuko nyene ama rero kuntu bimeze kuba ntukansinde fite ibyo kuvuga oya aha ntukansinde icyo kuvuga oya ntukati oya ntukani defande mu bintu bitumvikana twe twagutsinze cyane ewe ntude ewe nyine mura ubwo murankoranije ni murankoraniye nta kibazo nta kibazo ubwo ngo ngo nagiye namagambo menshi nka yo didi oya se ka magambo ndayaje n'ese je warunze oya nanjye se ngo ngo ramenye umuntu n'ese wamenya ko umuntu afite amagambo adafite amugiye nuko umubonye urabona bimeze cyo kuno rero ndamubona nawe nimego ntameze uko pe oya ubwo manya kabaye keza eh aho kabaye kabaye keza da karashonje sari yangana ibintu ibintu nshaka kuzana bihera niko iki ngeze imbere ya kamera keshi nayura yo nsonzera aho gushonje para kandi abantu barabimbuza kandi bamba bari yese nzo bisubira eh cyangwa cyangwa mbonye tubana wanjye ngo mbabona wa mbabona mbonye cyo kujya ngeze imbere yawe cyanye ya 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 kwihangana rero nyene didie kugira amakenga nyene ntibyobura ariko gusa uwo muntu ntago so kuvuga ngo ngo kwiyitirira oya arahari byanyabyo arahari byanyabyo ndabisubiriye he urumva arahari byanyabyo tese urumva yuko je no kubesha none se ubwo ubwo aba yari je ubwite cyanje sino yinda kwitira ngo nta cyo kuyaga amanota ntuzaga kuko amanota kuko simba shaka ko tube rero dide apa kumva ngo hari ikintu bamuze rero nyene nyemba bifite amatsiko yacu icyo kintu bafite amatsiko yacu ahubwo bashaka ngo tuganire ahubwo byiza kamera mana kureho kamera je bakenyereke mu nzu bakureho kamera bayikureho ujya ntago tubi muri kariko oya bayikureho amvonye uragura kuraho kamera okay kamera nyikureho pe cyewe ibindi bintu byose biba bibe ta kamera zihari kura iki gakotagura kawe nawe kura aka gura eh akira banzure cyenda akira kureho kamera zanyu barayikuraho batayikuraho okay ufite amatsiko yo kuraba ikintu najanye ego nakuzaniye nakurabyirabire kwanza bitora byirabire ampaye banzane yitapi yo mu ni ni tapi yo mu nzu ni kote ni kote wajya ngo ni oya ni kotira ni kote
kuraho ya kamera ya mwana ntazagira umuntu amvuna ngo ngo ntangiye nibaze baguseke ngize ibyishimo mbere mbabarira shamba barira ah no kamo aho kuzikora njubwanje atakana ako siniko cyarundi bose baba oho ya pe nukuri je natu niko cyarundi bose binyibutse babona ko nkeneye kwambara neza niko kandi umusore mwiza kuraho kino kintu cyawe ushaka cyane banze cyo bako kuraho kino kintu cyawe yakugiko dore ko yibonye n'ubwo byose bitubira dokore ukebo eh he he egira hari nyuma ture none mutakuri kugukingire yari nyuma hari amahe ngaruka ariko niko se yemwe yewe mwe Did the Nanjaman go? I bet when you put that away. Hey, oh, yeah, the Shakushin like you want. Ego Gusona Horiso. Is there a man who goes? David and other Kuya Kuya, I was hanging out to the Jewish. Your camera, you could have done David. When I said, Yenda, I said, I want to cross the Yenda Cook. How does that I am, but I just opened an inch at the Kubuka and an inch at the Kubuka. Question about Kuka Vishu. Kukunda, you need more cocker chera. Chera. Now we get the Kunzan in the Yen. Kushanti. Oh, yeah. Chera ariya ariya ni chera mugashekero mahari anya zagikunda nayo tumuntu wakora numva nawe ngo afite surprise ngo yokuntu mama wengo yatiwe na gahinda eh je remember man nanye ngomba kwibuka rega sinabyibagira bana kare gashakoshe birasama niyo myenda gafata ugahera oya kanaki weto kanaki wanje basha nta birimo amaje ave mbandishimire cyo kuvuga amagambo menshi nasubizeho kamera Nasubize yo kamera nta kibazo. Yisubizeho. Ndashimira umama nimba ari umama nimba ari umupapa mu Faransa simbi. N'umupapa. Umupapa mu Faransa. Yego. Ndashimira n'umuntu bahaye ubutumwa akabushikana. Yaba ndiye kwita ayiyambarira. None si imyenda. Ari kino myenda. None si imyenda yavuye hehe. Yose imyenda ni. Kari ubwa mbere ndabibonye mu Rwanda. Ni nahenza ariko. Mu Rwanda. Ni ubwa mbere mbonye imyenda mu Rwanda. Nagari iminyarwanda rifite amakuru. Ni nagari iminyarwanda pe. None bashatse kongira umustare. Tata Abe sha mugabo kano gashati kanje sinagat kakankore ibyiza gusa kagiye kangwanaho ujyaye ako rero didi yagoma no kunshimira wugiye nda yoza yamusize nuko bisintu zenye akira koko oya acha niba ariko tya bari oya umva gwe example reka gwe example bifite ntuze bifite giherekeza wumvise ico shatse kuvuga wihuse kuvuga utumvise bya ndazamwa ntubona ya je nabigusubiza ha ko wambwira oya guma hawe ndabize ntabyo wansubiza wamaze kutambara urumva impamvu ndabimubwiye aha yaba rundi yavuga ati cha narayimuhaye reka narayimuhaye ariko nino zino myenda guko nari nziza iki gikapu nacyo ni cyanze na kino nane kimwe dose urabishiramo oya ndakimuha naribi kuko wajuka ntwira kariya kantu kariya kari naguhaye ishakoshi tuganire iyi ni imari yanjye ayo ko atabira habirimo wakura avuga wabanyibye bihoye iki abantu banyibye bihoye iki ubundi mani te batunde ni bishasha gute sinuza ntiyambesheje ari umunyamakuru yigeze kuza kusura ngo abaje kumvugira ubuvugizi ngo arabe ngo ko banyibye ngo wasanga ngo ni cyo kintu cyavuyemo uriya munyamakuru ntawe nkeneye hari umunyamakuru ugenze ugenda kwiyamiriza yaje ngo urumva ngo numvise makuru ngo barakwibye ngo noneho naje nkukorera ubuvugizi imana yo mu ijuru ndahiriye ngaha ndacyararaho nararaga imana yo mu ijuru niba hariho n'umuntu wenda ndabizi wenda bamukurikirana bashobora kuba bagukurikirana
Numunya makuru araho nimba mwita ngo harahiye. Eh. Nimba ari ngo harative nimba ari kuri harative. Mm. Nize nabibonye ngaje kumva. Eh, ngaje kumvugura kumvuganira. Nimba hari umuntu ahubwo ndashaka unambarize neza. Wasanga yaravuganiye nabo ugasanga ibintu ntiyabishikanye eh nkuko nyenda yo nabo ntiyabishikanye ko ntangiye kubona ko abantu ntuza batangiye kunkunda baze kukunyandikirira kwibaho ugati jewe na uyu muntu namuhaye ibi ntiyabishikanye eh ubundi rero Didier uko nta kintu kimwe nigeze nakira mu buzima bwanje Didier bacaba hahani ndakirahira hahani umva ko nibimeze rero ibi ngibi nuwo mu papa yabindungikanye ngo ndabigoye ariko rero nanje nakubwiye ko nkora rero nanje sina nta mpamvu yo kuzanira undi gusa nanje narabye ngira boss wanje nyina mpeho make kugashara membwa sinokoza imbere pe nanje nta nakimwe ndaguhaye rero ndagiye arenze hari ko arutundi tunye ne uzagaruka kudusura ryari oya ndoda nana kimwe nzohoza amari umwana afite umutima mwiza oya wamugira umugorera rumba eh wamuterete ndego ko batanyibye aha okay aha rero nanje aha ni kuri je kugiti cyanje kugiti cyawe ego nanje nashikanye ubutumwa bwa yaniwa kugice cyane wa kwigendera nta kibazo ego nagushimiye pe ndagushimiye ubwo uzaga uje tuganire atari kuri kamera uko ndabona wava nk'umugore mwiza eh sabiye gakusita nayo nari nishaka umugore w'umurundi kaze ne naramubutse uyu se none aya mafaranga ibaze ngusa yo kunterete none se ubu baza ngo ntemaze kwakira ubasigaye bako ndabizi mama nagira amahirwe akabona kino kiganiro arambwa ati umwana ntumusike atatazibara aho ngaho nyine ubundi umuntu wemeraga akakufaranga kumushahara ahenge baza ngo akunda gusa ndamushimiye kandi ndashimiye buri muntu wese ntekerezaho yumva ko wenda hari ikintu muri rusange yagira iki yafataga tambutsa n'ungenzi n'uterera ibitekerezo mbese nubona nushikaho buryo umuntu w'ingenzi nawe twibagiye gushimira w'ingenzi ni umuntu urabye ikiganiro kimwe akaca kuri subscribe kugira ngo agire azaza agira iki azaza kurikirana bino bintu urumva buryo umuntu akoze subscribe nawe uwo muntu kuko hari ababireba bakaguma bigira nk'uko none sijya umuntu yacagira nk'uko yakakanda subscribe urya nta kintu mugenera nkawe nk'umushoramari turabasenyera tukabifuriza imigisha sibyo aho kuri nabyo byiza uyu wasanga atani bya nakoze ibyo bintu eh narabikoye ubuse no rinda nifuza kubona nawe ntingeze ndabikora pa cyabaye n'umuntu nangiye guhiga ya mazi cyane sinsangiye ba bantu bitangiye kuzana bigorana ari ikintu maze iminsi nkora gusata cyiza cyo kubasiga kuri kamera uyu munsi ndashaka tuvaneho mwese tuvireho rimwe uyu nguyu byo bindekera okay hanyuma mami wi turagushimiye ego turagushimiye ko bashikanye ubutumwa cyane ushimire uwo mutonto tonto abwira uti rwose aho mwakuye gutya na gutya ngeretswe hanyuma araza kukibona n'iki kiganiro cyane eh urazi kumwira eh ndabimubwira uzambwira dusure muri Afrika cyane ndabimubwira Ephraim imibu yamujya ako wa oya ariko none se yamurya agihari se yaramujya ikindi nacyo singe umunwa hari umuntu yageze ngaha mu Rwanda nimba yaravuye muri America nimba yaravuye arahubwira ngo muhunze nawe amubwira ngo nta mwanya ufite yewe singe umunwa yenda ndabivuge kwera kugambana yaraje we warangambaniye waramudukirira kunuza ku bintu bivuye hari yanye by'ibisambaza kirira kunuza bya indi meze ari utuntu tudushokora yarazanye adusubizayo arakubeshya uwo muntu nabyandika muri comment uwo muntu nashaka byandike muri comment ati je warase kumpa Didier ari ndasubirayo ubu yarasubiyeyo nta nimero yari afite yayibonye hirya ejo niba warayimuhaye ntabyo nzi kandi ndabigushinja nibyo ngibyo arakubeshya niba warabikoze n'ako kantu tekereza igihe twahereye dukorera nimero zawe ziba kunoza
ku kiganiro uwo muntu akaba yaraje nkamubwira ngo nta mwanya afite ubu ngubwo na warasubi na warana ntuze nyana none se none yasikweheza nimero uzamaze nubwo none se ko hari wana ko wambuze nimero zanjye wasikweheza ntiwasanga ari wazimuhaye nyine yahinduye nimero nawe nkahindura nimero nkahita nzimuha ubwo nawe agahindura nimero none ubwo icyo gihe nanazi mwite nanazi mwite niba ari wazimwe ibintu abizi je niko yambwiye ati paka mumbwira ati ntabwo ari umwana mwiza nta kuntu naza mu Rwanda nje kuguha ubutumwa nta kurondeza nkakubura yarambwiye ngo ntume noneho ndabyanga oya oya ntiyakubwiye ngo je yaravuze ngo mpa ntuzenya ngo ugende umpuze na Didier ndi ngaha mu Rwanda nahageze ubuse kugenda kwibonera ku kibuga cy'indege nanjye nta muntu ugeze unyara umuntu ugeze kuza waje akanyandikira numva mumwe wenyine baranamubonye twakoranye ikiganiro niwe wenyine waje uturutse hanze ndanamubona abandi bose ntabwo njya mumenyere ubwo ntawe nzi ubu jewe ntawe nzi nanjye ndashaka kandi uyu ndi muntu agomba kuza no mu Rwanda muze mumubwirire ati Didier arashaka kuza kugutegera akora mukeze ku kibuga cy'indege kuko arashaka kwinjira mu kibuga cy'indege arashaka kukinjiramo ibaze kuba utuye ku kibuga cy'indege kuba utuye impande y'i Kanombe ku kibuga cy'indege utarinjira mu marembo yawe utarayarenga natwe batwangiye kwinjira maze bagumye inyuma twagiye guherekeza wa muntu nta kibazo je napfa kumuganga nanjye nkavuga ati hari uzi uhureyo n'uyundi muntu umeze gute ati nisaba ngaho aje kugira iki najya gutegera umuntu avuye hanze urumva ati najya gutegera umuntu avuye hanze aho kantu ko nyine ni ingenzi ndashaka umuntu aza binkorera ubwo cya witangiye ubwo ngubwo arimo rero hano rero mukomeje kubona umusore aza kwicisha imbere buriya abari kutwirukana nka masaha ya masaha yageze ubwo rero navuze ko tubvira ngaha rimwe simva ngaha hanyuma ubwo reka dusoze ubwo ndi kandi twumve ko tubashimiye gutyo bagubwe neza aho baherereye hose Imana ibahezagire yego nawe urakoze cyane yego Mm.